Tubaye karibu rero. Murakoze cyane, James. Urugo kwa Margarita na James, tubahaye karibu, mwisange, mwumve rwose ko mutuje. Hano ni mu rugo. Kandi nawe murakoze kutugenderera. Biriya ni ibyacu cyane Ni rwose. ibyacu cyane. Tujya tugira iyo mpano, tujya dukunda gusura abageni bakiri bato nk'amwe. Yaba ukwezi muramara mushyingiwe. Rero turi mu kwa buki. Oh. James. Mwararamye, uzi ko maze murasa, uzi ko wagira ngo Ndabona ubuki buri kubameneka. Bimeze neza. Nawe muracyaza. Shira ameze neza. Ahubwo ikidasanzwe niho ndibaza, ubundi cyagiye bimariye nyine bari mu bukwe, cyagiye turi mu kirori cyabo, siko nabonaga Margarita ari mutoya, nkabona yabyibushye. Neza. Arega amufashe neza. Isanzwe ibintu byose narabitunganyije, nabiteguye Ariko ku buryo sha, buhagije. reka nkubwire, njyewe dusanzwe duturanye, uguye ahashashe, ariko ubu wagira ngo warabisengeye gusa ukuntu ushatse neza. Reka da. Yego, yewe, icyo nzi cyo ubu nawe, ariko ibimenyetso urabifite. Sha, natangiye kubibona. James, iyo ikintu kishimishije, sha, ni ukuntu rwose ubukwe bwanyu bwatashye bugaca mu mucyo nyuma yo kuva mu makuba ameze kuriya. Twe twarabiteguye. Shize na Margarita mbere umwana mwiza, namubwira icyo mubwira nkumva rwose ari kucyakira neza. Ntabwo yangoye. Sha, usabwa ntabwo byari byoroshye. Ikigaragaje ntabwo Wanyakiriye neza. Ariko Nawe babinyita. Ndabyibuka, burya bajya bavuga ngo nta bukwe buba butagezwe intorezo, niko babivuga. Ntawe Ndibuka wibeshye. amagambo ngo ngaho ngo uriya mugabo wapfushije umugore umwe, agapfusha babiri, agapfusha batatu, ngo buriya koko uriya mukobwa ngo yarasaze. Yego sha. Ariko ndagira ngo mbabwire, ibyo byose byarabaye, ariko ubukwe bwanyu bwo Imana yanabuvuzeho. Cyane. Oya. Ni ukuri, urebye ibigambo byavuzwe ku bukwe bwanyu, nayo nzi ko bitazakunda. Margarita azambera rwose igihugu. Rwose, James, agomba n'ikindi, guhoza. Kuba wagira ibyago ugapfusha umufasha wa mbere, ugapfusha n'uwa kabiri, Bibaho. yewe n'uwa gatatu akagenda, ntabwo bivuze rwose ko Imana yo yakwibagiwe. Igomba kukuremera urundi rubavu ukishima nka gutya. Oya, zibike rwose. Rwose nibyo, turabyishimiye. Tumeze neza. Mutazabona natwe tumeze neza ngo mugire ngo twebwe wenda ngo twakoze ubukwe ngo ari amena, nta bibazo byaje. Muzi bo bajyaga bambwira ngo chéri gafite abana nka batanu hanze. Ariko rwose. Ibyo byose barabimbwiye, bakambwira ngo chéri ngo ni umusinzi akurusha imyaka tumaranye, nta kintu na kimwe nari namubona. Uzi ukuntu Ntabwo tuba wabimenya. tumeze Tumeze neza, neza pe. turakundana, abana bacu turabakunda, ni abana beza. Mufite abana bangahe? Ubu ngubu kubyara kabiri. Tumaze kubyara kabiri. Njyewe nzi Keza. Keza. Keza, ubuze wabigaga Gabriel. Nabonye karabaye agakumbi. Ibyo wageze mu mwaka wa Bashimishije. Undi rero nawe ni umuhungu, nawe ni agasore, araba se. Nabo rwose ibyo byarabaye, kandi buriya nta mpamvu yo guheranwa n'agahinda. Gusa bwo Ariko ubuzima burakomeza. Sinabonye n'uriya wambereye data mu bukwe. Uriya ntabwo ari data. Kubera iki? Harya nta papa ugira? Oya, papa ndamufite. Urimo uravuga Karori se? Ntabwo uriya ari data. Uriya ni umusaza w'aho wituye aho ngaho n'uburyo iwacu. Hanyuma se ubundi si ubwo ninde? Imiryango rero yivumbuye reka. Yego. Uriya musaza witwa Rumaze, uramuzi? Rumaze? Umaze iminsi, umaze iminsi. Wa musaza utuye mu Gacyana? Nanjye nabyibutse. Mukashaka. Ari we papa. Ntabwo byaje kugenda neza nk'uko nyine mwahoze mubivuga. Nashakanye n'umu chéri wanjye, ntabwo babyumvaga, bavuga ati: "Se wa mukobwa ko ukiri mutoya, uriya musaza ugiye gushaka atera umwana, umugore wese azanye arapfa, umugore wese azanye arapfa," ati nimba ari gutera umwana. Ubwo byabaye ngombwa ko Byari ibicika mbese, mwumva mwumva. Bafungira Byose. amazi n'umuriro. Ubwo usibye ko chéri wanjye yari afite ubushobozi nyine, byose tukabyifasha. Ababyeyi ntabwo papa yigeze ahagera, ariko ntacyo tubaye gupfa kuba mukunda ntacyo. Marigari, biragaragara ko ufite igikomere, ariko icyo gikomere ufite, ni ukuri rwose ntizeye neza ko James azakikobora. Oya rwose, ewe. Kandi Iyo mpano ni iyanjye. Urumva no mu ijwi uvuga ufitemo agahinda. Oya na Ijwi ni ritoya cyane. Ariko Ariko ubu kubera ko twaje kubasura, wagerageza ukanalizamura. Agahinda ariko kagenda gashira iyo mbonye abantu nkamwe munganiriza ku byambaye, tuza pe. Nkumva ko nta kibazo, agahinda kagenda gashira. Kazashira. Mbega Kandi ngo ubundi. Ahari urukundo n'umubano. Oya, Imana ibihiganje. Ihari. Ariko se James, kuvuga ni ugutama. Yego, wenda. Yego pe, ni ukuri jya utuza, urukundo ni urwanyu babiri, nimukundana Imana izazibaza. Oya, Imana Ababyeyi bazanira n'ababyeyi bazabagarukira, Bazagaruka. kuko tujya twumva ahantu henshi, ukumva wenda ngo ababyeyi banza gushyigikira abana, ariko bakagenda batekereza ku byo babangiye bakumva ari ubusa, bakagaruka. Namwe rero nimukomere, tubari hafi, turi abaturanyi banyu, tuzababera ababyeyi. Ntuzatware inda uvuge ngo wabuze uguherekeza kwa muganga. Ndahari, ni ukuri rwose ndahari. Ahubwo se James, buriya nakubeshye, buriya ikintu cyadushimishije njye na madamu, twari turi kumwe, buriya twari twicaye hahandi inyuma, ubona nyine za ntebe za VIP, twari turi inyuma, ariko ku buryo twakurikiranaga buri kimwe cyose. Reka da. Ntabwo bwari Na cameraman yabyitwayemo neza cyane. Noneho inyuma yanjye hari amajwi. Noneho urabona Marigarita bamuhaye mikoro ngo arahire kwa kwemeye ku mugaragaro, ngira twaramubaga ashwanyaguritse. Maze yavuga nanjye ndumva ku mutima arakeye. Muri kubigarura akabyibuka. Sha. Nteye isoni. Oya, wigira isoni. Ugaruza mbese, ugaruza filime y'ubwashimwe. Sha, yitwaye neza. Tuma nongera nkumva ndi mu Buriya bukwe ni uko buza rimwe mu buzima, ariko numva icyabugarura bwari bwiza. Oya sha, chéri, ubwo wenda papa atambaye hafi, wambaye hafi. Warahambereye. Urakoze, umugore mwiza. Ahubwo se James, niko James, buriya hari ikintu kimwe nabonye cyagiye babwira ngo mutabike, ashaka gutamitsa ikiriya gishyushye. Oya, ni ibyishimo byari mu matama, ntabwo ari ugushya pe, ntabwo ari ugushya, ni ibyishimo byaje mu matama, numva rwose naseka, ariko biranga nyine, ndaguyeguye kwa kundi, niho ntabwo ari ugushyuha, no gushyuhaguzwa ni byiza, numvaga biri kunyinjiramo, numvaga ibyishimo. Byaragaragaraga, ariko na n'ubu pe ntabwo nigeze abana, sinigeze mbona ufite umunabi. Sha, ntabwo byari ibyo mu bukwe gusa, kumwe bavugaga amareshya mugeni. N'ubu nabi. Amareshya mugeni ntabwo ari iya muto, ubwo si umugani. Nanjye mubya numva ari umugani. Chéri wanjye kunoza utuntu twinshi. Ahubwo se uriya muyobozi mwakoresheje, ko ashobora kuba narabonye, sha, asa neza neza n'agatipe twigeze guhera Gisenyi. Byashoboka nawe yaratambutse inzira. Ariko Buriya bose rero mwabonye, buriya twarabishyuye. Ni umuhanga. Sha, ni Kugira ngo umuhanga nyine pe. ubukwe bagire uruhare kugira ngo ubukwe bugende neza. Kandi ikindi, abandi bari bafite gahunda yo kubicira ubukwe, kuri uriya munsi baramwashye. Baramwaye, ariko Imana iba yabyumvishe. Kugira ngo abantu babiri babane ni Imana ibigiramo uruhare. Ubwo rero bagira ute, bakora iki, bagira ute, icyo Imana yanditse kigomba kuba. Haleluya. Pe, kigomba kuba, ntugire ubwoba rero. Nabyo ubundi kenshi ibintu byose bakora, mbere na mbere Imana. Ese iyo bitaba Imana buriya Abantu bashima Imana mbere na mbere, twiragije Imana, twafashe umwanya, gahunda y'ubukwe bwacu turabusengera. Ariko n'ubu ngubu ntabwo dushobora gukora ikintu cyose tutiragije Imana. Mujye musenga, natwe tuzajya tubasengera. Nta nubwo nari nzi ko na mudugudu wacu akijijwe. Gusenga no muri benshi. Sengesho se warizamuye cyagiye, uriya mutipe rero nawe twiganye harya kurunuza, hariya ku Mukamira, amashuri abanza twarayiganye, ahubwo ntungurwa no gusanga iriya karitsiye yanjye y'umudugudu iyobora. Wewe arananyumva cyane, inshuti yanjye. Ni umwana mwiza. Inshuti yo mu rugo. Utuye harya hepfo. Umudugudu wacu nyine. Cyagiye ubukwe bucya se yaje mu gitondo kureba uko twaramutse. Ariko wari ufite ubwoba muri gare? Ubwoba nyine, nkurikije ibyo abantu bavugaga n'amagambo, ubwoba ntibwabura, ariko kubera urukundo nirwo rwabutsindaga. Ahubwo ibaze buriya bwoba wagize na nijoro bubaye bwaraje. Ariko nawe Ntabwo ugira ibibazo. ubwoba bwo kuvuga ibyo, gutekereza kuko ya nta kibazo. Nijoro ntabwo nagize ubwoba. Nibyo. Bwarashije. Bwarashize, chéri yarabumaze. Mu cyumba nta kibazo. Yagombaga kumara. Byagenze neza. Nuko ni mwumwe ni mwumwe. No mu gitondo yarariye rwose. Rwose ni rwogere rero. Yarariye rwose. Nibyo tuba dushaka. Yewe. La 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 la. Adutekereje rwose, ni byiza. Ikiruhuko rero kigiye kugera. Ndabizi neza ko mu kazi muri imfura, kandi ntabwo twakomeza kugakora twenyine no kugira mukaruka. Oya. Ubwo no mu kazi. Mukaza mu kazi mugakora, mugashaka. Nyine abavandimwe bari gupanga kuza kudushyira hanze, kandi ubwo nyine tuzababwira, ntabwo baravuga umunsi, nabo bari kubitegura. Ariko sha, manager wacu yarabashyigikiye, wabonye buri wese wacu ukuntu ari umwana mwiza. Buriya reka birimo Imana, nta kidakunda. Biribwiriza. Icyampa Imana rero Ubundi iriya biribwiriza. kampani ikazakomeza kuyiyobora. Ariko manager Yego. sha, ni umwana mwiza. Hari byinshi yagiye adufasha mu bukwe. Hari ukuntu ibintu bikurenga kubera ko abantu nyine bitangiye ibintu byawe. Ese ni umwanya tuzahabwa, ni umwanya wo gufata umwanya tugashimira inshuti ye, abavandimwe, abantu bose bagize uruhare mu bukwe bwacu. Ariko papa mwiza, Karame, mama wanjye. N'ubundi iyo atabona abamushyigikira, urumva yari afite n'ibikomere. Yari afite igikomere. Ipfakara rimwe, kabiri, gatatu, urumva we no kwiyakira kongera ngo akundane, urumva bitaravuye kure. Rero n'ubundi tugomba kujya tumuba hafi, tukamufasha kumurwaza mu bikomere yagize, kandi nawe uzamubera umwana. Oya, Margarita arabizi. Gusa ntabyo yacika kuko tugiye kubana. Margarita byose arabishobora. Yego. Byose arabishoboye. Umwana apfa mu iterura. Ahubwo se ko mwadutunguye, nubwo twakoranaga muri kampani imwe? Sha, ni ukuri Marigari, ntabwo nari nzi ko kubonana na James kariya kantu mwadukoreye, mwaradutunguye neza. Mwabigize Byaje inama. nyuma nyine, kubera ko abantu umuntu yabonaga nashaka kumureba, ariko namureba undi umutima urahagaze. Ariko yari secrétaire wa yari secrétaire wawe. Ariko nanjye naragukundaga. Ah, yewe. Twabaga twicaye mu biro se nkabona udashaka kwiteza. Ni isoni z'urukundo. Isoni z'urukundo. Ariko mbikubwiye we, data we. Usanga worosoye wabyuka. Umutima wawe Byahise rwose. bigenda ute? Rero twaganiriye cyane, ariko uko biri kose ni byiza, ukwezi kwa buki mukomeze mukumicure, muryoherwe n'uko Ariko kwezi. nyine Margarita, ibiganiro byawe byinshi birirwa no kubazimanya. Nta kibazo, ariko Icy'ingenzi ni umutima mwiza. Mwatwakiye, muduha karibu, turicara, turumva bihagije. Murakoresha, murakundana. Ni byiza. Mwiteguye kwita mu kazi se? Kuraje kurushaho imikorere twakoraga, mubyiteguye kugaruka mu kazi ejo bundi? Oya, turahari, kandi rwose umusanzu wacu buriya tugomba kuwutanga igihe tugifite ubuzima. James uzatwarwa n'urukundo se akazi kagapfa? Oya, rwose nta kibazo. Ntajya nsiga nta kibazo. Iya, nta kibazo. Numve ko nta kibazo, ntabwo akazi kapfa rwose, kuko twiteguye kugakora neza. Nkuko inshingano. James nigeze gusanga arimo araririmbira umukunzi we mwa, ariko nari mbatunguye nk'ababizi, njye mpita ntega amatwi. James. Nari nzi ko utabyumvise. James, mbabarira, reka nkubwire cisho gatowe konyine gusa. Ariko chéri, nimba bitaguteye isoni, Yego, ririmbira umukunzi. Buriya rero njye bishobora, ariko Oya. Ihangane, ni ukuri, kuko numvise agatero kamwe. Akantu wibuka hose ngo umwibutse. Ah, yari arimo amuririmbira ngo rwamuhi iwacu ko Yaramwumvise. Kubera ko ijwi ryanjye rero nta jwi ryiza ngira ryo guhohoka, ariko ndakubwiza ko James, jya mbabarira, kora mu nganzo. Yarabyumvise. Ariko si umva, buriya numvaga nihereye, sinakeka ko ari umuntu wanyumvise. Ni ukuri. Gera kuri urantunguye. Nawe urangirira rero. Njyewe? Nawe uzandira. Njye nakuririmbira, ndaza kugutera umutoma. Byose se sibikora kimwe? Wenda buriya impamvu numvaga ukuntu yanyitagaho, namureba ndabona akaririmbo nakamutuye, numva rwose. Ariko nanjye yarakandiriye, numva bigenze neza. Reka aho, oya, mutaza kunyibagiza. James, mbabarira ugatere hano, nta kibazo hano turi, njyewe mbabarira ugatere. Turi mu nzu, turihereye, nta wundi muntu uri kutureba. Iyo ushaka nyeganyeze njyewe cyangwa dukore nka kwa kundi cyagera ndi kumureba nyine. Right. Ntacyo nabonye mu buzima cyarutiye urukundo we, yacu mbese urubanza iwanyu ku munsi. James, akiriye, akiriye. Ntabwo nabonye bajya barateka umunini, nkabona rwose nanjye mva iyo ngiyo hirya ndaza. Ntabwo twari twabujwe n'akazi, ariko ubuzima ni uko. Waririmbira umurokore ntiyakwima umugeni rwose. Ukuri rwose pe. Nta kibazo pe. Ugomba kwiga ukajya uririmba cyangwa nanjye nkakuririmbira. Wose kuririmba. Sha, ni ukuri, nanjye nzakuririmbira cyangwa nawe undirimbe, uzi ko mfushye. Oya. Biriya ni ibintu nagira ngo nyine Iyi. Bidufashe kugira ngo yumve ko muri hafi, kandi yumve ko nyine ni intambwe nateye kugira ngo mvire hirya ngere iwabo. Mama Keza se, Mama Keza hajya batirije abana, ariko kubera ko rero warabyibagiwe, ntuze kunyitaho. Nibyo nabura ko Se turi ndirimba mu gusenga. umukunzi. Ngase. Gerageza. Harya ubwo chéri muririmbira kandi. Ni ukuri. Ako nshaka. Yego sha. Ako si ko nabyibagiwe, ariko kubera ukuntu mukunda. Ariko mana. Ariko ndibuka kera uza kuntereta. Yewe. Natwe tugiye kubaratira. Mbese uko icyo gihe namwe byari bimeze kugira ngo amatsiko natwe Ahari turi kwibutsa. Ahubwo gerageza. Iyi ariko turi twibutse de. Ni ukwiyibutsa byisi bi. Rero warambwiye ngo urankunda. Yego sha, na n'ubu ndacyagukunda. Urankunda, uranabinyereka. Nzanabikura kabone n'aho inyenyeri zizaba zikagera hasi ku butaka. Rahira. Ndakagukunda Uzaba- ubuzima bwanjye bwose. Isiga Paka gutera Kigali. ibitabo. Bateze amatwi n'ibindi. Uzankunda paka Kigali bayi cyane. Iki umva, kugeza ijuru ribaye impapuro. Niyo mpamvu ngiye kukuririmbira, ariko naririmba gato. Yego, ikibazo chouchou. Unembamo nk'uko amaraso atemba mu mubiri uhoraho. Chéri. Umubiri wose. Yo. Wowe waje uri itandukaniro, wakoze aho abandi batigeze bakora. Umva. Cyane mwarashye pe. Mama Keza ntiyoroshye. Ni ukwibutsa. None. Aririmba wagira ngo mbese Pe, ni ubu rero mufite n'impano rero. Sinzi kuririmba. Chéri, nayo niziritse munsi y'urugo ndayizitse. Si ngaho. Ndagabanye. Ndagabanye. Ni ukuvuga rero ni ugutaruka. Yego. Gusa ndishimye pe. Gushakira abantu icyo Kogeza. ubuzima sibyo. Ariko hari hanakeye, twifuzaga kuba twasezera tugasubira imuhira, gusa ku mutima turabakunda, tuzababa hafi. Reka tubigeze imbere. Ntabwo muba muje tugatera habiri mutuma nseka. Natwe umunsi tuzaze tuganire. Yego. Reka tubigeze imbere hanyuma. Nta mwanzi wawe. Reka tubigeze imbere rwose hanyuma ibintu. Sawa, murakoze cyane rwose. Yo, ibintu ni byiza.